bisanzwe rero kuri Royal Echo TV twa tufite amakuru menshi cyane abavugwa mu ekipe ya Rayon Sport kuri uyu munsi turagaruka ku mugoroba washize ubwo ekipe ya Rayon Sport yabonaga insinzi yayo ya mbere ni igitego k'ikipe ya Rayon Sport cyaje kwitwa amazina menshi cyane n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport baje kubatiza iki gitego Sibyo gusa ariko turakomeza kugenda turebera hamwe ese ku kibuga byari byifashe gute ese inyuma y'ikibuga aho byari byifashe gute abakunzi ba Rayon Sport bakire gute iyi nsinzi ni byinshi byane yo byakomeje kugenda bivuga kuri uyu mukino nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yitwara neza abakunzi bari nabo bakomeje kugenda batangaza byinshi wari umukino w'ishyiraniro yari match itoroshye cyane muri rusange aho ikipe ya Rayon Sport yabonye insinzi ariko iyikesha rusengo turakomeza kugenda turebera hamwe rero n'andi makuru akomeje kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sport ibya rutahizamu Musa Kamara warutegerejwe i Kigali we byifashe gute reka tugaruke mu kanya nyuma y'akaririmbo turebera hamwe amakuru yose cyangwa se ibyari bibaye byose ndetse n'andi makuru yose akomeje kugenda avuga muri ikipe ya Rayon Sport ese ibyaherwa Jean de Dieu we bihagaze gute ni byinshi cyane dukomeza kugenda tugarukaho rwose bikomeje kugenda bivugwa muri ikipe ya Rayon Sport Rayon Sport Isaro Dinyanza Ndiji baji anjiri nina banje nukutinda Nitwa jikundi la chandawele mufati miwa rubanda Niwa mjira mwendawaisa mwazofa na banje na wanyama kurubani hatu Ya, rika tuganduke rero mu kiganiro aho twose nk'uko bisanzwe mu mubiskoma muri kumwe na Musonera Modric ku mugoro bashize wari match cyangwa se yari match itoroshye cyane ubwo ikipe ya Rayon Sport yagiraga gutya ikirana ikipe ya Rutsiro ikayitsinda ibitego bibiri kuri kimwe ariko yari match yatunguye abantu benshi ni match ikomeye cyane rwose match yakomeje kugenda igarukaho n'abantu benshi cyane rwose abenshi bati rwose Rutsiro yadutunguye muri rusange abantu benshi batangajwe no kubona umupira Rutsiro yakinye ariko kandi ikipe ya Rayon Sport ikipe nkuru nayo yakomeje kugenda yerekana umupira mwiza cyane rwose ikomeza kugenda yihagararaho kugera ku munota wa nyuma reka tubanze tubwire wowe rwose utaragurikarita cyangwa se utaragura ikarita yawe ikuranga nk'umunyamuryango w'ikipe ya Rayon Sport ushokana ~72 urwego esi ubundi ukigurira ikarita ikuranga nk'umunyamuryango w'ikipe ya Rayon Sport ni ikarita 10,000, 5,000 ndetse n'2,000 uhitamo nyine iyo ugomba kugura ubundi ukigurira ikarita ikuranga nk'umunyamuryango w'ikipe ya Rayon Sport ushaka kwifatanya n'abandi gukomeza kuryoherwa n'insinzi rwose ushonuka ~72 ugafatanya n'abandi gukomeza kugenda muryoherwa n'insinzi cyane cyane utanga prime ku bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport dore ko bare bitwaye neza bakadeshishema ku mugoroba washize ushaka kuba muri groupe nziza cyane groupe y'icyerekezo turakubwira kuba muri groupe yitwa gikundiro yacu iyi ni groupe nziza cyane groupe y'icyerekezo buri mukunzi ukipe ya Rayon Sport wese yakwifuza kubamo ariko hari n'indi nayo yitwa rero twifuza rwose izi ni groupe z'icyerekezo groupe zashimwe n'ubuyobozi bwa Rayon Sport mu nteko rusange izi ni groupe kandi zitegura kuba fan club ushaka kuba muri izi groupe rero ushaka kugendekeje kuri 0788 4 7 6 5 91 Nyiri cyubahiro cyankuri ingoma anga kandi icyo twakubwira nuko rwose ushaka cyangwa se ushaka amakuru yihuse amakuru agezweho amakuru age yo kugiye nyine nkuko mukomeze kugenda muri kurikirana aha kandi ugashaka groupe baganira mu kinyabupfura n'ahandi hantu nyine wasanga izo groupe groupe zitabamo ibintu by'umwiryane groupe haba mu bwubahane n'ahandi wayisanga ni groupe yitwa gikundiro yacu kadushimira abantu bakomeza kugenda batwereka ko turi kuri 5 kuri 5 rwose ukomeze kugenda mugubwa neza iki shaka Vedaste muzungu Noah uwitwa Bosco nawe ukomeze kugenda ugira ibihe byiza n'abandi bagiye batandukanye rwose nibizi Isaac Irwavu mwese mukomeze kugenda mugira ibihe byiza iki shaka Vedaste nawe Imana ikomeze kugenda iguha umugisha ndetse niyitwa Sulwam TV mwese mukomeze kugenda mutwereka ko turi kumwe namwe 5 kuri 5 Sam 7 nawe turagushimiye Imana ikomeze kugenda ibaho umugisha ya kumugoroba washize rero
wari umugoroba ukomeye cyane, wari umugoroba abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bari biteguye ku bwinshi, wari umugoroba udasanzwe abafana b'ikipe ya Rayon Sports bari bitabiriye match ku bwinshi rwose. Tubanire gushimira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bamwe ngo biyemeje kwiba inyuma mu bibi no mu byiza, abangaba rwose noneho bari bitabiriye ku bwinshi cyane kuko Stade Regional ya Kigali rwose yari yuzuyemo ikitwa umureyo mfura. Nubwo bitari byoroshye yari match yishyiraniro ikipe ya Rayon Sports yari yajeje gukina, yari match bakunzi ba ikipe ya Rayon Sports bumvaga ko bashobora kuza gutsinda ibitego byinshi bitewe nuko ikipe ya Rutsiro nta muntu wari ufite amakuru yayo. Abenshi bumvaga ko ari ikipe itarigeze yubaka, ari ikipe isanzwe, ikipe ya Rayon Sports igomba gufata ku gakano ikayikubita ibitego byinshi. Ariko bakigera mu cyangwa se match gitangira, ibintu byaje kugaragara ko Rutsiro abantu benshi bakomeje kugenda bayibeshyaho, ari ikipe ikomeye cyane rwose, abantu benshi bati rwose iyi Rutsiro ahubwo izamara amakipe. Umutoza w'ikipe ya Rayon Sports yari yahisemo gukinisha uwitwa cyangwa se umukinnyi bita Mucyo Junior de Dieu kuri kabiri. Ubwo byumvikane ko mu bari basanzwe babanza mu kibuga muri matches twari tumenyereye ko ikipe ya Rayon Sports yari imaze gikina za gishuti, uwitwa Felicien yari ari ku gatebe. Ni mu gihe kandi umuzamu Amani uyu nguyu ni wari uri mu izamu ikipe ya Rayon Sports yamukuye muri Bugesera. Ubwo byumvikane ko uwitwa Tegekimana Boneri tayari yahise arya gatebe. Byumvikane ko rero mu mutima wa defense ikipe ya Rayon Sports yari yagaruye Ndize Samuel ndetse na Mitima Isaac. Mu gihe kuri gatatu nk'ibisanzwe hari Ganije. Byumvikane ko gatatu kabiri aba bose bavuye mu ikipe ya Bugesera. Mu mutima wa defense naho hari harimo abakinnyi bo bari basanzwe ikipe ya Rayon Sports. Ni mu gihe kandi mu izamu hari hasanzwemo nanone cyangwa se harimo umukinnyi n'ikipe ya Rayon Sports yakuye mu ikipe ya Bugesera. Byumvikane ko ikitwa defense cyangwa se ubugari w'ikipe ya Rayon Sports muri rusange mu bakinnyi batanu harimo batatu bavuye muri Bugesera. Sibyo gusa ariko kuko no mu kibuga hagati hari undi mukinnyi wavuye muri Bugesera. Byumvikane ko mu ikipe ya Rayon Sports harimo abakinnyi bane umwaka ushize bari mu ikipe ya Bugesera, nibo babanzaga mukuru uyu mugoroba muri ikipe ya Rayon Sports. Ni agashya rero ku ikipe nka Rayon Sports rwose, abantu benshi byakomeje kugenda bitungura bati birashoboka ko ikipe nka Bugesera ishobora kugira abakinnyi bane mu ikipe ya Rayon Sports, nyamara n'ikipe ya Bugesera umwaka ushize itarigeze yitwara neza cyane ku buryo abenshi byabatunguye cyane batariko abatoza nyine bararutana. Ya, nkuko twakomeje kujya tubabwira rero nuko defense yari ihagaze. Ni mu gihe kandi kuri gatandatu nyine hari Osaruwe na ekipe ya Rayon Sports yakuye muri Bugesera. Mu gihe kuri karindwi hari guca umukinnyi bita Arsene, kuri cumi na rimwe hacaga umukinnyi bita Willy Esombe Onana. Ni mu gihe kandi ku munani cyangwa se ku munani w'ekipe ya Rayon Sports hari umusore bita Mbirizi Eric, ku icumi hari hari Ndekwe Felix. Ekipe ya Rayon Sports yatakisha uwitwa Abubakar Traore. Mu kibuga ni ekipe ya Rayon Sports yatangiye nyine ihanahana umupira, ariko nyine na Rutsiro nayo igacishamo igahanahana umupira. Bigaragara ko ari umupira uryoheye ijisho rwose. Abakunzi b'umupira w'amaguru bari bari kuri stade bakomeje kugenda baryoherwa. Abakunzi ba Rayon Sports bari benshi, bari bategereje igitego kandi bumvaga ko batagomba gutsinda igitego kimwe, bagombaga gutsinda iyo Rutsiro byibuze ibitego biri hejuru ya bitatu. Yari match y'ishyiraniro rero, bidatinze mbere y'uko igice cya mbere kirangira umusore witwa Mbirizi Eric kuri passe nziza cyane yari ivuye kwitwa Ndekwe Flex yaje kugera witwa Mbirizi Eric. Nta kindi yakoze uretse kuryamisha abadefanseri ndetse n'umuzamu aramuryamisha aterekamo igitego cya mbere ku kaguru ke k'ibumoso, maze abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bose bikoze ibicu babyina murera. Inana jyojyori n'abapolisi kaje nago byaje gutinda igice cya mbere cyaje kurangira ekipe ya Rayon Sports ifite igitego kimwe ku busa bwa Rutsiro. Abakunzi ba Rayon Sports bakomeza kugenda bavuga bati rwose iyi Rutsiro twakagombye kuba twayitsinze ibitego byinshi, kubera ko mbere y'uko uyu Mbirizi Eric atsinda igitego uwitwa Traore yaje gukubita poto rwose kuri passe nziza cyane n'ubundi yarahawe n'uyu Mbirizi aza gukubita poto, maze abakunzi ba Rayon Sports batangira kuvuga bati rwose iki nacyo cyari igitego, bati iyi Rutsiro ubundi mu gice cya mbere twakagombye kuba twayiriye byibuze nk'ibitego bitatu, ikaza mu gice cya kabiri nanone ikarya ibindi bitatu bikaba bitandatu. Ariko nyine kubera gukomera kwa Rutsiro, kubera uburyo nayo ikomeje kugenda yihagararaho inahanahana umupira n'ama contre attaque rwose y'umuriro, ekipe ya Rayon Sports byaje kurangira itsinze igitego kimwe, maze igice cya mbere kirangira gutyo dutegereza igice cya kabiri. Bakarema gakumba igice cya kabiri nacyo ntabwo cyatinze cyaje kugira gutya kirongera
kiratangira cyangwa se igice cya kabiri abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bari bategereje kiratangira. Ikipe ya Rayon Sports n'ubusanzwe yakomeje kugenda yataka nkuko byari bisanzwe cyangwa se nkuko ikipe ya Rayon Sports yari yaje yiteguye ko igomba gutsinda iyi match bigeze aho ngo witwa cyangwa se bitaragera mu gice cya nko ku minota 20 umusore ikipe ya Rayon Sports Ndize Samuel aza gufata baro ari muri axe atera contre-attaque cyangwa se atera monte baza kumpapura baro maze ikipe ya Rutsiro ikimara kumpapura baro nta kindi bakoze nabo baza kuta contre take maze uyu muzamu w'ikipe ya Rayon Sports yakuye muri Bugesera ntabwo yemenye ko bijyagenze kuko yaje gusohoka ariko baramuroba igitego cy'ambere k'ikipe ya Bugesera y'ikipe ya Rutsiro kibakiranyoye maze abakunzi ba Rayon Sports imitima yabo yongera igwa kawo. Ikipe ya Rayon Sports igeze ciki intege yakomeje irakina ikora ibishoboka byose ariko mbere yuko igice cya kabiri gitangira uwitwa Ndekwe Flex yasajya hanze maze hinjiramo umukinnyi bita Blaise Nishimwe maze ikitwa umupira cyangwa se ritimu ya match isa nkaho igabanyutse kubera ko Ndekwe Flex yakinaga yataka cyane mu gihe uyu Blaise Nishimwe asa nkaho yaraje gukina asa nkaho a defend. Ikipe ya Rayon Sports rero kwataka byase bisa nkaho bigarwenyutse maze umurege ikipe ya Rayon Sports ifite mu gice cya mbere usa nkaho usubiye hasi. Ikipe ya Rutsiro ahubwo itangira kwataka ikipe ya Rayon Sports abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports batangira kwifata ku munwa abandi ingoma baretse kuzikubita uretse Dream Unity na Gikundiro Forever yakomeje gukubita ingoma ariko abandi bakunzi ba Rayon Sports basa nkaho bahise bacika intege. Ekipe ya Rayon Sports yakomeje kugenda yihagarara ikomeza kugenda yataka ari nako isimbuza uwitwa Paul Wele aza kwinjira mu kibuga maze uwitwa Arsene asohoka hanze. Ekipe ya Rayon Sports ikomeza kugenda igerageza kugenda yirwanaho yataka ni mu gihe kandi ubwo ngubwo ekipe ya Rayon Sports yari ifite abasimbura yashatse gushyiramo ariko bitewe na ritimu umupira wari uriho bitewe n'uko ikipe ya Rayon Sports yashakaga kwishyura igitego kuko byabigeze mu minota ya nyuma ekipe ya Rayon Sports abenshi bati umupira ntugomba guhagarara abakinnyi barakomeza barataka n'umusifuzi yewe ibyo byarabyirengagiza maze ikipe ya Rayon Sports irakomeza igerageza kwataka ireba uburyo ekipe ya Rayon Sports yakwishyura igitego bawuna n'ababihushije n'abandi bagiye batandukanye bakomeje kugenda bahusha ibitego ariko kandi bigaragara ko ikipe ya Rayon Sports ifite gahunda ikomeza kugenda yataka ikipe ya Rutsiro nayo ikomeza kugenda isa nkishaka kurya iminota kuko abakinnyi b'ikipe ya Rutsiro bakomeza kugenda bivunikisha. Ntabwo byaje gutsinda rero mu minota ya nyuma ekipe ya Rayon Sports wiciye ku musore bita Mucyo Junior Didier yakomeje kugenda yataka iyi ekipe maze uyu muhungu w'Inyagatare aza kugira gutya ageze muri kona cyangwa se aza gukoresha kona maze yanga kwitera ahita azamuka ajya mu bandi bakinnyi muri box y'ikipe ya Rutsiro maze uwitwa Mbirizi Eric aza gutera kona amaze kuyitera iragenda irenga abakinnyi bose bari bari muri box isanga uyu muhungu w'Inyagatare cyangwa se uyu Mucyo Junior Didier ukina kuri kabiri aho yari ihagarariye nta kindi nawe yakoze uretse kurekura umuzinga w'ishoti maze ikipe ya Rutsiro ibikubiswa igitego cya kabiri abakunzi ba Rayon Sports bagiye ibicu abakunzi ba Rutsiro ndetse n'abandi bose bari bifatanyije n'iyi ekipe icyo bakunze kwita ngo ni otani maze umundi bagwa kawo gutsinda nitwa Gikundiro cyandabere umuvandimwe wa Rwanda niba mugira ngo ndabese mu ndofa nabanje byahise bibi byishimo muri Stade Regional ya Kigali rwose abakunzi ba Rayon Sports babyina murera bati rwose twari turaye nabi atariko iki gitego rwose iki gitego cy'uyu muhungu kiradufashije bati iki gitego kituraje neza abenshi bati iki ni igitego cy'umugisha. Igitego cy'umugisha gifungura insinzi ya Rayon Sports mu mwaka w'imikino wa 2022-2023 maze abakunzi ba Rayon Sports batangira kwishima abandi bati iki ngiki ni kibaruma cyangwa se kibashengura. Nibyo bakomeza kugenda bavuga bijyanye n'ibyo bakunzi b'andi makipe atandukanye bari batangiye kugenda bandika ku mbuga nkoranyambaga bati rwose ikipe ya Rayon Sports twakomeza kugenda twumva bati iyi Rayon Sports ni igihuha ntayihari bati hahindutse vide naho ubundi iyo inzoga yo iracyari yayindi. Nibyo bakomezaga kugenda bavugaho rwose abo ni abakunzi b'amakipe agiye atandukanye aho abakunzi ba Kiyovu Sports baje guserebrira kuri Stade Regional Kigali bavuye gutsindira ikipe mu Bugesera aba nabo baruhukiye Nyamirambo. Ntabwo byari byoroshye byumvikane ko ariko uwitwa Mucyo Junior Didier yaje gushyira supaguru ku minwa yabo rwose agira gutya arayifunga maze afungura iminwa y'abareyo n'imitima y'abareyo arayoza rwose iracya ubundi abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bongera kubyina murera ibyishimo biba byose mu nkengero za Nyamirambo maze ubundi abakunzi ba Rayon Sports barongera bigarurira Nyamirambo cyangwa se barongera bafata Nyamirambo ibyishimo ku bakunzi ba Rayon Sports ibyishimo kuri Mucyo Junior Didier ndetse n'abakinnyi ba Rayon Sports muri rusange barabyina biratinda ekipe ya Rutsiro
yaje gutaha imyuzi imoso kubera ko yaje gukubitwa iyo mace maze Rayon Sport yegukana amanota 3 kuri uwo munsi. Iyi Rayon Yacu TV ngene Modric amakuru ya Rayon Sport kuri Rayon Yacu TV nakagaruka. Imana niyo nkuru ibara.